nizere ko mumeze neza. Nongeye kubaha ikaze kuri Learn with Dr. Liv, urubuga tubagezaho ibiganiro byinshi bivuga ku buzima bw'umwana, uko wakwita ku mwana kuva umutwite, umubyara ndetse n'urugendo rwose rwo kurera umwana. Uyu munsi rero ngiye kubabwira bimwe mu bintu wakora niba uri mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Ese nahe mezi tuvuga yuko umubyeyi ari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita, ese nyine ni iki wakora kugira ngo umwana amere neza, uzamubyare ameze neza, afite ingingo zose, afite ubwenge bukora neza, nyine ari umwana muzima. Uyu munsi rero ukurikira ikiganiro kujya kirangiye, kandi nanone nimba uri mushyashya utarakanda subscribe, kora ku nzogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bivuga ku buzima bw'umwana, kugira ngo nyine wunguke byinshi bizagufasha kugira ngo umwana amere neza, akure neza, waramuteguriye nyine waramwitayeho igihe cyose wari umutwite. Nk'uko mbibabwiye, niba utarakora subscribe guys, ikindi kintu mbasabye, please nujya ureba video jya ukanda like. Ese koko kwikandira like ugakora subscribe si utuntu tworoshye? Ujye mukanda like. Iyo ukanze like bituma bya biganiro byacu biba pushed ku bantu benshi, bakabireba ari benshi, nyine bigafasha abantu benshi. Nizere ko rero uzagira ikiganiro kandi ugakanda like kugira ngo dukomeze kunguka byinshi bijyanye n'ibyo wakora kugira ngo wite ku mwana neza, akure neza. Njye mubana muri ibi biganiro nitwa Dr. Liv, ndi umuganga ariko nanone ndi kwihugura byimbitse kwita ku buzima bw'umwana ndetse no kuvura umwana. Ubwo rero my purpose ni ukugira ngo ababyeyi bunguke ubumenyi bwinshi bijyanye n'uko bakwitaho kugira ngo abana bajye bavuka bameze neza. Ikindi niba banavutse, uko bakwita ku mwana nyine kugira ngo ajye akura neza. Murumva rero yuko ari ibiganiro byiza, ari nayo mpamvu mukwiye kudushyigikira kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku banyarwanda benshi, abamama especially ndetse n'abakobwa, kuko nabo baba bitegura kuba abamama, kugira ngo in case ageze muri muri phase runaka ajya amenya ibyo akwiye gukora. I'm sorry, ndi kumwe n'umwana, bishobora kuza kuba disturbing aho gake, ariko nanone it's fine. Turagenda nyine tugerageza kuvuga cyane kugira ngo turusheho kunguka nyine ibintu byinshi. Nk'uko rero mbibabwiye, ubundi igihembwe cya mbere cyo gutwita kigizwe n'amezi angahe? Kigizwe n'ibyumweru bingahe? Akenshi nk'abaganga kenshi muzumva tubibara mu byumweru, instead yo kuvuga ngo amezi. Uzumva bavuga ugeze ku cyumweru cya 4, cya 7, cya 10, cya 20, cya 30, 32, 36, 39, 40, 41, dutangire guhangayika. Oh my god, umwana katari kuvuka. Sometimes bamwe babongerera ibise, abandi babakorera cesarienne kugira ngo nyine umwana amere neza. Ubwo rero don't mind, twebwe kwa muganga dukunda kubibara mu byumweru, nibwo nyine bidufasha, ni nabyo byiza nyine kugira tumenye ibyumweru umwana avutseho. Cyane yuko muzi yuko nyine akenshi nk'abantu bagira amahirwe make bakabyara amezi atageze cyangwa ibyumweru, zuma tuvuga ngo yabyaye ku byumweru biri munsi ya 37, bikaba nyine ari concern kuri twebwe abaganga. Rero igihembwe cya mbere cyo gutwita kigizwe n'ibyumweru, ubundi bavuga 12, ariko even sometime researchers bavuga ibyumweru 10 kugeza kuri 14. It's fine. Rero kubera iki umumama akwiye kwitaho igihe cyose ari mu gihembwe cya mbere cyangwa ari munsi y'ibyumweru 12? Ibyo ni byo ngiye kubabwira. It's very important, kuko igihembwe cya mbere cyo gutwita niho umwana aba ari gukura cyane, ingingo z'umwana ziri gukura cyane, cyane cyane ubwonko bw'umwana buba buri gukura cyane, ingingo zimwe na zimwe, nimba ari igice cyo mu nda kifunga, uzabibona rimwe na rimwe babana bavukana iromba. Akenshi nyine uzasanga kugira ngo avukane iromba habaye ikibazo muri cya gihembwe cya mbere cyo gutwita, ntiyifunga neza nyine. Cyangwa uzasanga bamwe abana bavukana ubwonko buri inyuma, uruti rw'umugongo rudafunze, nanone haba harabaye ikibazo nyine muri cya gihembwe cya mbere cyo gutwita. Ari mpamvu it is very important kumenya, kugira ngo umenye uko witaho, umenye icyo wakora kugira ngo rwose umwana akure neza,
ikindi ndababwira bimwe ushobora ku expecta muri icyo gihembwe cyose, cyane yuko aricyo kiba kigoye abantu benshi guys. Iki kiganiro ni ingenzi. Ubundi igihembwe cya mbere cyo gutwita nk'uko mbibabwiye, n'ingingo z'umwana zose ziba ziri gukura neza, umwana bari kwiyongera, ari gukura, ingingo ziforoma, organe ziforoma. Icyo gihe rero iyo utabashije kwitaho neza cyane cyane mu bintu bijyanye n'imirire, uzasanga rwose umwana bishobora kurangira agize zimwe muri malformation, kutifunga k'umugongo, gusohoka k'ubwonko, kugira ubwonko buto, kugira nyine izo malformation zose ni hahandi zishoboka igihe cyose utiyitayeho, cyane cyane ku bintu by'ibiribwa. Ubwo rero biragusaba iki wa mubyeyi we? Niyo mpamvu uzasanga ubundi ari ingenzi yuko ufata ziriya prenatal vitamins, ama folic acid, especially umumama utwite aba akeneye folic acid even 1 month, at least 1 month mbere yuko utegura gutwita, noneho ugakomeza ya folic acid cya gihembwe cyawe cyose cyo gutwita, kugira ngo ugabanye kuba uwo mwana nyine yagira izo malformation, nyine bikaba byakwafecta ubuzima bwe yaba ari mu nda ndetse yanavutse. Ni ingenzi rero yuko ubimenya kugira ngo rwose nimba uzi kuri gutegura gutwita, niba uzi yuko utwite uri mu gihembwe cya mbere, ndagusaba kwitaho cyane cyane ugafata izo prenatal vitamins, folic acid especially, ariko tutibagiwe na fer. Ugafata ikindi indyo yuzuye witaye ku bintu birimo vitamine, proteine, imboga. Nibyo bintu bizafasha umwana kugira ngo akure neza rwose kandi ameze neza. Ibyo ni ibintu by'ingenzi nashaka kubabwira kuko bizafasha umwana kugira ngo bimugabanyirize amahirwe yo kuba yagira izo malformation rwose ziteje ikibazo kandi zateza ikibazo haba kuri wowe, ku buzima bw'umwana ndetse no kuri famiye muri rusange. Ni ingenzi rero gufata izo vitamine, folic acid na fer kuko bizagufata even ukabifata mbere yo gutwita, watwise cyane cyane ukibanda cyagira mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Ikindi kintu nyine ukita gufata ku bintu by'intungamubiri kuko bizagufasha kugira ngo umwana akure neza, like ibintu by'imboga, ibintu by'imbuto biba birimo ibintu twita antioxidant, like kuko uzasanga nyine izo antioxidant like zifasha kurinda even some inflammation, utuntu nk'utwo dushaka kudistabinga kwa kwiforoma k'umwana, kwa kugenda nyine umwana yihuza neza. Guys, hano hari umwana yanshwanyagurije utuntu. Oh my god, no, what are you doing? Oh my god, no, what did you do baby? Reba ibintu wankoreye. Nyine yafatiye utuntu twagera dushwanyaguza. I'm sorry. Nk'uko nyine nari mbibabwiye, ibyo bintu ni ingenzi nimba uri mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Ndongera kwibutsa yuko nimba utarakanda subscribe, utarakora like ku biganiro byacu, please do so, kugira ngo nyine tujye tubana kenshi kandi ibiganiro byacu bikugereho kare rwose kandi neza. Ibindi bintu ushaka kubabwira ni ibintu ushaka ku expectinga muri cya gihembwe cya mbere cyo gutwita, kandi bikaba ari ibintu biri normale, nyine nta kintu bitwaye. Icya mbere harimo kwiyongera ibiro ku mumama utwite. Kwiyongera ibiro rwose ni ibintu bishoboka cyane cyane igihe watwise, kuko nyine uri kumva uri gufata ibintu byinshi kugira ngo umwana akure. Ikindi habaho hormone change, ibyo nabyo bishobora contribuye kuba wakiyongera ibiro rwose utwite, bikaba ari ibintu biri normale. Don't be stressed, ibyo ni ibintu bisanzwe. Nyuma yo gutwita wabyaye bishobora kongera bikagabanuka, nyine ugasubira kuri ya ntuze yawe wari uriho. Ikindi kintu uzasanga abantu benshi bagira kubabara mu nda, abdominal cramp, bakababara, ariko nanone kubabara gusa nta yindi symptoms, it's fine, ibintu bisanzwe ku mama utwite, cyane yuko izi muscles za hano ziba ziri kugerageza nyine kwaguka, kuba relax, kugira nyine umwana abone ahantu agenda kurira neza. Rero ni ibintu bisanzwe, don't be stressed, rwose iyiteho, wihangane, ni ibintu bishira by'akanya gato. Nyine uri kumva habaho change nyinshi iyo utwite. Oh my god, what are you eating guys? Oh my god, what are you eating? No, what are you eating? This is not good.
guys look reba murebe ukuntu akubagana nyine arakubagana ibintu aba ari gufata aba ari kwifata ibyo ibintu aba ari gufata ubuse ndamukubita. This is my baby. This is my baby Nora. Arakubagana cyane guys, arakubagana nyine uri kubona nanjye aba yastresheje utwana turakubagana bisaba no stop ngajya nijye kugenda. Give me this. Give me. No. This is no. Ngajya mfata. Go there. Go. Guys nyine abari gukubagana abari kudistambinga ariko it's fine. Ikindi kintu ushaka ku expecta muri cya gihembwe cya mbere cyo gutwita harimo kugira umunaniro mwinshi ukumva ntabwo umeze neza ukumva nyine ufite umunaniro udasanzwe. Nanone ibyo ni ibintu byose bisanzwe kuko nyine uri kumva even hormone zigenda zihinduka, imisemburo biba yahindutse cyane. Ikindi n'umubiri uba uri kugerageza kwiyadjustinga nyine na change n'impinduka ziri kubaho. Ikindi ushobora gusanga nyine even like uba ukeneye n'imbaraga nyinshi ugasanga rimwe na rimwe bigenda nyine bigutera kunanirwa cyane ariko no ubwo rero bigusaba nyine kwihangana kugira ngo my god this is no good baby, this is no good guys. Hano hari akana kaba kari kudisturbinga. Come and see come and make a video. Look reba hariya reba no say hi. Say hi. Oh my god, say hi. Again. Go and blink that one. Look. Go and blink puppet. Guys nyine hano hari akana gakubagana cyane kaba kandistabinze. Guys ikindi kintu nyine ndi kubabwira kuba wagira umunaniro mwinshi ukabije kandi twite ni ibintu bisanzwe rwose. Don't feel like nervous. Ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bishira nyine buri uko ibyumweru bigenda bishira ni ibintu bigenda bishira. Ikindi ushobora kumva ufite isesemi wumva utameze neza nabyo ni ibintu bisanzwe kuko bijyana n'imisemburo nyine ibiri kugenda ihindagurika ariko ni ibintu rwose bisanzwe. Ntugire ikibazo nimba uri kubinyuramo wihangane, ni ibintu bizashira, ni ibintu nyine bisanzwe abamama benshi banyuramo. Guys nyine like my experience, hari umuntu nyine wambwiye ngo like cyane abantu nkunda kubona bigorana abantu b'abagabo ugasanga nyine like nyine kumanaginga iyo situation cyane n'umugore aba ari kunyuramo ni ibintu biba biri challenging. Abagabo barabizi nabyo ntabwo byoroshye even like nubwo biba bitamuriho ariko sometimes nyine aba affected n'iyo situation iba iri complicated aho mama nyine ubona abananiwe afite sesemi nta kintu abasha kurya bamwe bakaruka ariko rwose I assure you ni ibintu bisanzwe abamama benshi banyuramo nyine mukwiye kubyihanganira kugeza nyine cya gihembwe gishize. Ni ibintu nyine no what are you doing ni ibintu nyine bisanzwe mama mukwiye kwihangana kuko ni ibintu bishira. Guys be patient nimba uri kunyuramo ariko ikintu ushaka kukubwira rwose ukwiye kwitaho cyane. Ikindi kintu mama ashobora kuzagira harimo like kuba sensitive kuri smells, ku mpumuro runaka which is fine. Biriya bintu nyine biri sometimes protective haba ku mwana haba ku mama kugira nyine bimurinde no kuba yafata ibintu biri toxic. Rero it's fine nimba uri kubinyuramo. Oh my god, what is this? Ako no guys hano hari akana kanzengereje come and say hi
guys murebe nyine ukuntu akubagana aba yananiye kandi ndi mama we. Guys, what are you doing? Murebe ibintu agiye kunkorera. Guys, nimba uri umumama utwite nyine itegure, reba ukuntu natwe nyine utwana turaguserereza ariko ni byiza, ni ibintu byiza byo kwinjoyinga nyine. Abantu bose mutwite, Imana nyine ibahe kutwita neza, muzabyare neza, abana babe bazima kandi nyine mwiyitaho kugira ngo ubyare umwana muzima, akure neza, umutegurire future nziza, afite ubuzima bwiza, nta bibazo by'imikurire, nta bibazo nyine ashaka kugira bijyanye n'uko utitayeho igihe cyose umutwite. Ndabishimira cyane wowe twabonye muri iki kiganiro, ntugende udakoze subscribe, udakoze like ku biganiro byacu kugira ngo bijye bigera ku bantu benshi. Nizere ko muri iki kiganiro hari ikindi kintu wungutse nyine gishobora kugufasha niba utwite, niba witegura gutwita, niba uri kurera umwana. Thank you so much. Thank you abantu mwese mudukunda, abantu mwese mudukurikira. Uwiteka abaha umugisha kandi amahoro y'Imana abane namwe none n'iteka ryose. Thank you. Bye bye.